ariko ntabwo ari byo bihukirimo umva mushiki wanje hari ibihe wahozemo ntabwo ari byo bihe ukirimo kandi amavuta yamenetse ibintu bitakumenyeraga birakumenyera bisa n'iziko ryazimye iziko ryazimye isazi zigwa kuri rya ziko amapusa ryama muri rya ziko imbwa ziryama muri rya ziko isazi zituma kuri rya ziko kubera iki nuko ryazimye ariko iyo ryaka rifite igicaniro cyaka nta sazi hatarabuka nta pusi yajya mu muriro mu kivumbikisho mpamvu hari ibintu byagutondagiye nuko hari amavuta yamenetse mpamvu hari amagambo umuntu asiga yakubwira batakubwiraga mbere nuko hari amavuta yamenetse muraho neza nshuti bakunzi turabasuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo tubifurije ibihe byiza abakunzi bicano isi nziza cano numugisha kongera kubana namwe numugisha kongera kuza ngo tuganire ijambo ry'Imana aho muri abari mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'u Rwanda dushima Imana cyane ko ibiganiro tubagezaho bibubaka tubibona muri komanteri tubibona mu baduhamagara tubibona mu message Imana ibaho umugisha mwinshi ni rero ni Pastor Niragire Jackson nanone ugarutse kugira ngo twongere tuganire ijambo Imana ishyize ku mutima ndahamya neza yuko ijambo ry'Imana nuryumva ukaryumvira hari icyo rikorera ubuzima bwawe mbibutse ku ijambo ry'Imana iyo rije riba rifite impamvu riba rizanye ubuzima ni imvugo y'Imana ibije iyo akenshi iyo tuje hano umuntu afata umwanya akabisengera akabaza Imana ngo ni iki cyo guha abantu hanyuma Imana ikakuyobora icyo guha abantu rero hari ijambo numva Imana ishyize ku mutima ni ijambo riri muri Samweli igitabo cya mbere cya Samweli ibice byaho 16 n'umurongo wa mbere haravuze ngo bukeye Uwiteka abaza Samweli ati uzageza hehe kuririra Sawuli kandi nanze ko abo umwami wa Isiraheli uzuza ihembe ryawe amavuta ngo utume kuri Yesayi w'i Betelehemu kuko niboneye umwami mu bahungu be Imana ishimwe iryo ni ryo jambo ngira ngo tuza kuganiraho reka dusenge twinjire mu ijambo mana turagushimiye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo duciye bugufi wowe ushyirwe hejuru turasanga umwuka wera tuyobore kandi adushoboze muri byose reka ineza yawe ibane natwe twebwe ndetse n'abazumva iki kiganiro ni mu izina rya Yesu dusenze dushima amen Imana yampaye ijambo rivuga ngo uzuza ihembe ryawe amavuta iryo jambo turi buganireho ni ijambo rivuze ngo uzuza ihembe ryawe amavuta Imana ni ishimwe cyane hari impamvu iri jambo rije hari impamvu Imana iri kubwiye hari impamvu Imana iri imbwiye hari umuntu Imana iri kubwira muri iri jambo rivuga ngo uzuza ihembe ryawe amavuta ni jambo Imana yabwiye Samweli wari umuhanuzi Imana iramubwira ngo Samweli hari ikintu ari urugendo ushaka gukorana nawe hari umurimo nshaka kujya kunkorera hari ahantu nifuza kugutuma hari ahantu nifuza ko winjira hari ahantu nifuza ko imiryango ikinguka imbere yawe ariko hari icyo ngusaba mbere y'uko ugenda banza wuzuze ihembe ryawe amavuta numara kuzuza ihembe ryawe amavuta ngutume Imana ishimwe cyane nabwo Imana yamubwiye ngo terura ihembe uko ryakabaye riterure ricagaze oya yaramubwiye ngo uzuza ihembe ryawe amavuta nindangiza ngutume amavuta yakoraga imirimo myinshi mu gihe Imana yavuganiragamo na Samweli amavuta yimikaga abami amavuta yimikaga abatambyi yimikaga abahanuzi kandi amavuta wari umuti womora tubona yaragiye akoreshwa ahantu henshi mu komora amavuta kandi
yagiye akora imirimo ikomeye yakoreshwaga nko gucana yabaga ku gicaniro yabaga mu itara ry'Uwiteka ryabaga mu ihema ahongerwagamo amavuta Imana iramubwira ngo Samweli uzuza ihembe ryawe amavuta birashoboka ko wari umaze iminsi wuzuye ariko ukaza guhura n'ibikumenesha amavuta amavuta ashobora kuba yafite yuzuye ariko ugahura n'ibintu bikumenesha amavuta bibaho cyane bikakumenesha amavuta amavuta yawe ntaba cyuzuye kubera ko wahuye n'ibikumenesha amavuta reka turebere hamwe ibintu bigera kuri bitanu bishobora kumenesha umuntu amavuta icya mbere nabonye muri uyu muhamagaro kimenesha umuntu amavuta ni icyaha icyaha gishobora kukumenesha amavuta usanzwe yafite usanzwe yakoreramo usanzwe yagenderamo icyaha kikakumenesha amavuta wari uyasanganywe ariko icyaha kikakumenesha amavuta nusoma mu bacamanza abacamanza 16 murongo wa 11 hari umuhanuzi ukomeye witwaga Samusoni ariko Samusoni icyaha cyamumenesheje amavuta amavuta arayatakaza rwose amera nk'abandi bose imbaraga zimushiramo arajegera atakaza ubuntu bw'Imana kubera iki imbaraga z'icyaha zishobora kukumenesha amavuta Icya kabiri ubwoba bushobora kukumenesha amavuta tuboneriya umuhanuzi w'Imana Imana imaze kumukoresha ibitangaza ku musozi Karumeli Ezebeli mutera ubwoba aramubwira ngo ejo nk'iki gihe nina kwica nina guhanya n'Imana zanjye arango Imana izabimpore ndetse bikabije agira ubwoba tumubona ryamye munsi y'igiti cy'umurotemu yamenye amavuta ari kwisabira gupfa kubera ubwoba kubera imbaraga z'ubwoba wabisoma muri abami ba mbere bice 19 yari afite amavuta gukoreshwa n'Imana byari biri muri we ariko imbaraga z'ubwoba zimumenesha amavuta Imana idutabare cyane ubwoba bushobora gutuma umena amavuta Haleluya Icya gatatu ushobora kumena amavuta kubera kudahuza n'uwo mubana ashobora kuba umugore wawe ashobora kuba umugabo wawe bashobora kuba abana bawe bashobora kuba abakozi bakora iwawe bashobora kuba abakozi mukorana bashobora kuba bo muvukana bashobora kuba inshuti zawe ariko abantu mubana bashobora kukumenesha amavuta Dawidi umugore we yageze amumenesha amavuta umunsi yari acyuye isanduku y'isezerano Dawidi ayicyura yishimye ayicyura anezerewe ayicyura afite umunezero avuga ngo Imana igarutse mu cyiciro cyayo isanduku y'Uwiteka igarutse mu buturo bwayo ariko umugore we ngo amugayira mu mutima uwitwa Mikali aravuga ngo wabyinnye wahimbaje agaya ibyo yakoze kandi Dawidi we yari yabikoze mu izina ryo guha Imana icyubahiro kubera umunezero yari afite ariko uwo bari bari kumwe ntabwo yabyakiriye yabibonye nk'ubugoryi uko niko nawe ushaka kubana n'umuntu akabwira ngo gusengura senga ariko ugakabye urakizwa ugakabye yewe ibintu bizawe by'Imana bibamo ariko ugakabye ibyo bintu ni ibintu bikunamura ni ibintu bikumenesha iki amavuta kudahuza n'uwo mubana umugore witwa Abigayeli yari afite umugabo witwa Nabali Nabali yamumeneshaga amavuta kubera iki undi we yabashaka gukora ibikorwa byiza ariko Nabali yari umusinzi yari umuntu utita ku bintu yari umuntu utazirikana ariko akagira umugore witwa Abigayeli w'umunyabwenge yemera kubana nawe ariko amavuta ya Abigayeli yahoraga amenwa nande na Nabali
amavuta ya Dawidi akamenwa nande na Mikali. Kubera iki? Mikali igicaniro cyari kiri muri Dawidi ntabwo cyakoranaga n'umutima wa Mikali. Igicaniro cyari kiri muri Abigayeli habwo cyakoranaga na Nabali. Bigatuma rero amavuta ya Dawidi amenwa na Mikali, amavuta ya Abigayeli akamenwa na Nabali. Ninde ukumenera amavuta? Asifiwe Yesu. Imana idufashe cyane. Icyakane gishobora kumenesha umuntu amavuta ni ikigeragezo gitinze. Kuba mu kigeragezo gitinze bishobora kukumenesha amavuta. Ikigeragezo gitinze. Ikigeragezo gitinze. Sara yarategereje ikigeragezo gitinze, agera ahantu aranamuka acika intege, kugeza ubwo yabwiye umugabo wa Aburahamu aramubwira ati ariko burya waryamana na Hagari kandi Hagari yabyara, tukamubona wakana. Kubera ikigeragezo cyari gitinze. Ikigeragezo gitinze, ugasenga ibihe birebire nta mpinduka, ugasenga ibihe birebire abapagane bakubaza ngo imana yawe iri hehe, kandi ibyo we wabuze abandi bari kubibona. Mbibutse ko nubwo Sara we atabyaraga, ariko abagore bo mu mudugudu Sara yari atuyemo bo barabyaraga, abo bavukanaga barabyaraga, abo bari baziranye barabyaraga, ariko we yarabaye mu kigeragezo gitinze. Ikigeragezo gishobora gutinda kikakunamura kugeza ubwo kikumenesha iki? Amavuta. Ugatakaza ibihe byo gusenga. Kubera iki? Wasenze kenshi ariko ubona nta mpinduka. Wasenze igihe kirekire ubona nta change. Ariko nsenga nabi. Kubera iki? Ikigeragezo kiratinze. Ikigeragezo kigutinzeho. Ikigeragezo kikubayeho iminsi. Kikubayeho igihe. Ugendanye na kigihe. Ukagera ahantu kuvuga ngo ariko uwabivamo. Uryo watangiye kuvuga ngo uwabivamo amavuta aba yamenetse. Iyo watangiye kuvuga ngo burya ngo wa burya amavuta aba yamenetse. Aba yamenetse. Imana idutabare cyane. Ikintu cya gatanu kimenesha umuntu amavuta: kutemerwa nabo Imana yagushyize imbere. Kutemerwa n'abantu Imana yagushyize imbere bimenesha amavuta. Mose Imana yaramuhamagaye, imuhamagarira gukura Abisiraheli muri Egiputa kubajyana i Kanani mu gihugu cy'amasezerano, kubajyana ari umuyobozi wabo, kubajyana ari umwinginzi wabo, kubajyana ari uvugana n'Imana, akababwira ikintu Imana ibavugaho, akababwira ikintu Imana ibagambiriyeho. Ariko mu Bisiraheli hari abantu barebye Mose bamubonamo defo, baravuga ngo atuyobora gute ko yarongoye umunyetiyopiya, atuyobora gute ko atazi kuvuga, atuyobora gute ko Imana imutora tutari duhari, ko nta jwi twasabye. Noneho bamwe biremamo umwuka wo kugoma, batangira kuba ku ruhande rwo kumurwanya. Harimo abitwa ba Kora, abitwa ba Datani, n'abitwa ba Aburahamu bagumura abantu. Haza igice kivuga ngo twebwe Mose si umuyobozi wacu. Mbibutse ko uyu muntu wavuze ngo si umuyobozi wawo, Imana yarambwiye ngo bahagurukane ubajyane mu gihugu cy'amasezerano. None batangiye kutamwemera. Kutamwemera. Hari ahantu Bibiliya ivuga mu Kubara 16 umurongo waho wa 15 ngo Mose ararakara. Mose ararakara. Niki cyari kirakaje Mose? Yararakajwe nuko abantu Imana yari yamushyize imbere batamwemeraga. Uzi kutemerwa n'umuntu Imana yagushyize imbere? Uzi kuba umuyobozi w'abantu batakwemera bimenesha amavuta? Uzi kuba umuyobozi w'abantu ariko umuntu nta ukwemera, ibyo bimenesha amavuta.
Nicyo giye Mose yarakaye abwira Imana ngo ikore ikintu kidasanzwe. Niki cyari kirakaje Mose? Wari umunyamasengesho, wari umukozi w'Imana. Kubera iki? Ibyo yavugaga ntabwo ari byo bakoraga. Kubera iki? Hari amajwi menshi. Hari amajwi menshi. Nawe birashoboka ko muri yo business yari abatakwemera. Mu rugo rwawe hari abatakwemera. Umuntu ajya ashaka agashaka umugore, famiye ye ntimwemere, abo bavukana ntibamwemere. Umuntu ajya yinjira ahantu akahinjira yakoze ibizame, akinjira mu kazi ibintu byose abishoboye neza, ariko abasanze ntibamwemere. Umuntu akaba umunyempano, akaba afite impano z'Imana, ariko abahagarara imbere abashumbye abayobora ntibamwemere. Ntibamwemere kuko buri iyo wemera umuntu uramwuba, iyo wemera umuntu uramushyigikira, iyo wemera umuntu uhagararana nawe, iyo wemera umuntu umubibamo, iyo wemera umuntu ntabwo wifuza ko akorwa n'isoni kandi hari icyo ushoboye, iyo wemera umuntu umurwanaho, njya mvuga ijambo rero, ukamwubararaho, ukamurwanira ishyaka, kubera iki? Uramwemera. Iyo anyagiwe muranyagiranwa, iyo azamutse murazamukana, iyo uriye murasangira, iyo wambaye murambarana, iyo ushonje murasonzana. Kubera iki? Ni umuntu wemera. Umuntu wemera ntabwo umwemera mu magambo gusa, umwemera no mu bikorwa. Ntabwo wifatanya n'abamurwanya, ntabwo wifatanya n'abamuvuga nabi, ntabwo uba mu nama zimugambanira, ntabwo uba mu nama zibicantege. Kubera iki? Ni umuntu wemera. Ibi bintu bitanu rero mvuze ni ibintu bishobora kukumenesha amavuta. Hari ikindi nakomojeho cyitwa kubura ibihe byo gusenga, kubura ibihe byo kwegerana n'Imana, kubura ibihe byo gusabana n'Imana. Ukagenda ugahugira mu kaziriya, ukabura ibihe by'igicaniro, ukabura ibihe byo gusoma ijambo ry'Imana, ukabura ibihe byo kwiyiriza ubusa no gusenga, ukabura ibihe byo kujya kugakeka, ukabura ibihe byo kujya ku mavi. Burya ni ikimenyetso cy'uko amavuta yawe yamenetse, ni ikimenyetso cy'uko amavuta yawe yamenetse. Ngira ijambo Imana ikubwiye, ongera wuzuze ihembe ryawe amavuta. Imana iracyashaka gukorana nawe, Imana iracyashaka gukorana nawe iby'imbaraga. Ariko hari ijambo ivuze, ongera wuzuze ihembe ryawe amavuta. Iri hembe riruzuzwa n'iki? Nuko wongera ukagira ibihe byo gusabana n'Imana. Ihembe riruzuzwa n'iki? Nuko wongera gusubiraho wajya guhurira n'Imana. Irihembe riruzuzwa n'iki? Nuko wemera ko hari ibihe byatakaye muri wowe. Irihembe riruzuzwa n'iki? Nuko wemera yuko Imana ihagurutse gukora ku buzima bwawe. Warangiza ukavuga ngo nanjye ndabyemeye. Imana ibwira Samwe, iramubwira ngo ngera wuzuze ihembe ryawe amavuta. Umva mama, ongera wuzuze ihembe ryawe amavuta. Hari ibihe wahoranye ariko ntabwo ari byo bihukirimo. Umva mushiki wanjye, hari ibihe wahozemo ntabwo ari byo bihe ukirimo. Kandi amavuta yamenetse, ibintu bitakumenyeraga birakumenyera, bisa n'iziko ryazimye. Iziko ryazimye, isazi zigwa kuri rya ziko, amapusa aryama muri rya ziko, imbwa ziryama muri rya ziko, isazi zituma kuri rya ziko. Kubera iki? Nuko ryazimye. Ariko iyo ryaka rifite igicaniro cyaka, nta sazi hatarabuka, nta pusi yajya mu muriro, mu kivumbikisho. Mpamvu hari ibintu byagutondagiye nuko hari amavuta yamenetse. Mpamvu hari amagambo umuntu asigaye akubwira batakubwiraga mbere nuko hari amavuta yamenetse. Mana yambwiye ngo ngera wuzuze. Aleluya. Ongera wuzuze ihembe ryawe amavuta. Nibyo koko, waciye mu bihe biyakumenesha,
wubatse urugo rurayakumenesha, wagendanye n'abantu barayakumenesha, wagiye mu ntege nkeya z'icyazira yakumenesha, wabaye w'ibihe birayakumenesha, ariko Imana ivuganye nawe kuri icano ngo ngera wuzuze ihembe ryawe amavuta, ongera wuzuze ihembe ryawe amavuta. Kubera iki? Hari ahantu Imana igushaka, hari ahantu Imana ishaka ko winjira, hari ahantu Imana ishaka ko hari imbaraga. Aleluya. Hari ubwiza bw'Imana, hari umugisha w'Imana, hari ubundi buntu bw'Imana. Ikintu gitangaje nuko hari abantu amavuta ameneka ntibemere ko yamenetse, agakomeza yigira nk'aho akiyafite ariko yarayamennye kera, agasigara yikunkumura yishakamo ibihe adafite. Byemere wongere wuzuze ihembe ryawe amavuta, ongera ugirane ibihe n'Imana, ongera ugirane ibihe n'Imana, ongera ugire igihe cyo gutindana n'Imana, ongera ugire uburyohe bwo gusabana n'Imana, ongera ugire uburyohe bw'ibihe byiza n'Imana. Uzuze ihembe ryawe amavuta, mama, uzuze ihembe ryawe amavuta. Iyo ntambara ntabwo wayishobora ihembe ryawe ritarimo amavuta. Urwo rugamba ntabwo warushobora ihembe ryawe ritarimo amavuta. Urwo rugendo ntiwarushobora ihembe ryawe ritarimo amavuta. Urwo rugo ntiwarushobora ihembe ryawe ritarimo amavuta. Ako kazi ntiwagashobora ihembe ryawe ritarimo amavuta. Shaka ibihe n'Imana muri wowe. Mani ibwira Samweli ngo uzuza ihembe ryawe amavuta, nindangiza ngutume. Hari abantu Imana ishaka gukorana nabo, hari abantu Imana ishaka gutuma, hari umuntu Imana ishaka gukoresha, hari umuntu Imana ishaka kugira ahantu kwinjiza. Ariko se urahinjira niki? Urahinjira niki ko amavuta yamenetse? Urahinjira niki? Uratanga iki ntacyo ufite? Uravuga iki nta gusigwa kukuri? Uremerwa nande nta mavuta ufite? Urakundwa nande nta mavuta ufite? Uragendana nande nta mavuta ufite? Mani iravuze ngo uzuze ihembe ryawe. Haleluya. Uzuze ihembe ryawe, uzuze ihembe ryawe amavuta. Mani ishimwe. Mani ibwira Samweli ngo uzanyura ku marembo yo kwa Sawuli, uzaba ufite ihembe. Ayo marembo hari abandi bayaguyeho, ayo marembo ntapfa kunyurwaho n'ubonetse wese. Hari ibisobanuro umuntu atanga yace kuri ayo marembo, nawe uzabitanga. Ariko ikintu kizakurengera nta kindi nuko uzaba ufite ihembe ry'amavuta, kandi uzaba ushoreye inka. Uzavuge ngo ngiye ku musozi w'Uwiteka Imana gutamba igitambo. Imana ihabwe icyubahiro. Uzuze ihembe ryawe amavuta, uzuze ihembe ryawe amavuta, uzuze ihembe ryawe amavuta, uzuze ihembe ryawe amavuta. Kuko ryaragabanukiwe, ryaranyeganyeze, ryaratatswe, ryahuye n'ibihe biyamena. Uzuze ihembe ryawe amavuta. Mana ni habwe icyubahiro. Ese ihembe ryawe riracyuzuye? Ihembe ryawe riracyuzuye cyangwa nta kintu kiririmo? Ariko kuriri jambo Mana iravugana nawe, Mana iravugana n'ubuzima bwawe, Mana iravugana n'imibereho yawe, Mana iravugana n'igicaniro cyawe, Mana iravugana na wa muhamagaro wahoranye, Mana iravugana na rya shyaka wahoranye, Imana iravugana na wa mwete wahoranye. Ijwi wajyaga wumva ntabwo ukiryumva, wajyaga urota none ntukirota. Niyo urose urota inzozi zivangirwa, urota ibipusu, urota ibibwa, urota urya inyama mbisi, urota ugwa mu miyobo, urota mu marimbu, urota usambana n'abapfuye. Nibyo nukube ihembe ryawe nta mavuta arimo, gicaniro cyawe cyaranyeganyeze. De le presa la beliva. Uzuze ihembe ryawe amavuta, uzuze ihembe ryawe amavuta. Iyi hembe ryawe ryuzuye
nta mudayimoni ukuvogera, ihembe ryawe ryuzuye amavuta umuroza araroga bigafata ubusa, ihembe ryawe ryuzuye amavuta nta mupagano ukuvogera, ihembe ryawe ryuzuye amavuta satani n'abadayimoni bagerageza kukwataka bagasanga urumuriro bagasanga ucanye bagasanga waka. Uzuzi hembe ryawe, uzuzi hembe ryawe amavuta. Hari ahantu Imana igushaka mushiki wanjye, hari abantu Imana igushaka. Ibuka bya bihe byawe, ibuka bya bihe byawe, ibuka kwa kundi wajya gupfukama ukaririra Imana ukamara amasaha abiri usenga Imana winginga Imana. Uyu munsi ndi kukubwira ni minota 10 ntiwayishobora. Kubera iki? Ihembe ryawe amavuta yaramenetse, ihembe ryawe amavuta yaramenetse. Ongera wuzuze ihembe ryawe amavuta. Iyi message ni yawe. Mugambi w'Imana urakomeje ku buzima bwawe. Cyerekezo cy'Imana kiracyahari ku buzima bwawe. Ntabwo Imana yananiwe, ntabwo Imana yatsinzwe. Oya, Imana iracyakomeje gukora. Wowe icyo usabwa, umvirira ijambo, umviriye message Imana imaye kukubwira. Uzuze ihembe ryawe amavuta. Uwiteka nahimbazwe cyane. Wajyaga wambara imbaraga ugasenga ugasenga, ariko ihembe ryawe amavuta yamenetse, amavuta yamenetse. N'umuserebanyi ushobora kugwa ku irido ukarara udasinziriye, ati nisinzira ndapfa. Kubera iki? Ubwo bwoba ni ibihe bike byo gusabana n'Imana, ni ibihe bikeya byo kwegera Imana. Ni ikimenyetso kikwereka ngo ihembe ryawe nta mavuta arimo. Ariko ngera wuzuze ihembe ryawe amavuta. Imana ishimwe cyane. Kandi iyo umuntu ashaka ko ihembe rye ryuzura amavuta, hari ibintu yiyima, agira igihe akava mu bantu akagenda akihererana n'Imana, agira ibihe akiyima ibiryo akiyima ibiryo agasenga Imana, agira ibihe akiyima firime akiyima akiyima ibigare akiyima utuvu akavuyo k'abadayimoni, akagira ibintu yiyima akegera Imana cyane, akegera Imana cyane. None se wowe ihembe ryawe riraza kuzura amavuta gute? Jya mu yitatu. Ryawe riraza kuzura amavuta gute? Egerana n'Imana, egerana n'Imana, girana ibihe n'Imana, girana ubusabane n'Imana. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Aho niho uri bwongere kuzamuka. Twabonye ibintu bitanu ndetse bitandatu bishobora kumenesha umuntu amavuta. Niba amavuta yawe yaramenwe n'icyaha, gira ibihe wature usaba Imana imbabazi, wongere usabane n'Imana, uyibwire ngo Mana ahangaha naraguye nagiye mu bitaguhesheje icyubahiro, ibyo naneshaga bisigaye binesha, ibyo naziraga narabiziruye. Ukongera ukegerana n'Imana ukayibwira intege nkeza, ukayikubita imbere ukaboroga, ukabwira ngo Mana ngirira ubuntu, ngirira imbabazi, ngarurira ibihe byanjye, ngarurira ya mavuta, ngarurira rya shyaka, ngarurira cya kirere, ngarurira bwa bwiza, ngarurira bwa buntu. Ah, haleluya. Imana ibikugarurire mu izina rya Yesu. Imana ibikugarurire kuko byaratakaye. Mavuta yaramenetse. Imana idusure kandi Imana itugirire neza. Shuti yanjye, ongera wuzuze ihembe ryawe amavuta. Imana iragushaka. Rugendo wagendanye n'Imana ntabwo rwarangiye. Mugambi w'Imana urakomeje. Nubwo warashwe, nubwo watsinzwe, nubwo wanyeganyeze, nubwo wabaye mu batakwemera, nubwo wabaye mu rugo rukumenesha amavuta, nubwo wagendanye n'abantu batari bo, uko byagenze kose, nubwo ikigeragezo kigutinzeho, nubwo ikibazo kigutinzeho, nubwo imigozi yakwizingiyeho, hari ibyiringiro
byuko ihembe ryawe ryakongera rikuzura amavuta. Uwiteka Imana adusure kandi atugirire neza. Ndagira ngo dusengane Imana kandi Imana iduhane umugisha kumvira ijambo urisangize abandi, urisangize bene data. Ushobora kuryumva kumva ukeneye ko dusengana, turahari twasengana Imana. Numero yanjye ni 0788 60 79 80. Abari hanze ushyiraho code z'u Rwanda ubundi ukamamagara 0788 60 79 80. Ni Niragire Jackson, niyo mazina yanjye, ndi umushumba w'igicaniro cy'Uwiteka. Reka dusengane Imana, uzuze ihembe ryawe amavuta, hanyuma wongere ukoreshwe n'Imana iby'ubutware. Mana turagushimiye, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Dusengeye umuntu wese Mana wumvishe ubu butumwa, ndasaba ngo umwuka w'Imana amusure kandi amugenderere, aha amavuta ye yari yaramenetse yongere yuzure, hembe rye ryongere risenderezwe n'Imana. Ndasaba ubuntu bw'Imana bukomeye, ndasaba imbaraga z'Imana zidasanzwe, ndasaba umugisha w'Imana ukomeye kugenderera abakobwa, kugenderera abamama, kugenderera abagabo n'abasore mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo wongere wuzuze igikombe cyo kunanirwa, igikombe cyo gucika intege, igikombe cyo gutenebukirwa. Mbaraga zawe zongere zikore imirimo n'ibitangaza, nubakingurire mu izina rya Yesu. Bongere bagira inzara n'inyota n'ibihe bishya mu izina rya Yesu. Bakoreshwe nawe ibidasanzwe, kubera ko nawe uri Imana idasanzwe. Habwe icyubahiro Mesiya, habwe icyubahiro Jehova Elohim Adonai. Ndagushimye kumva gusenga, amashimwe n'icyubahiro bigarukire wowe uyu munsi n'ibihe byose mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Abarwaye ubakize, bari mu ntambara n'ibazo by'uburyo butari bumwe, ubibuke kubw'ineza n'imbabazi zawe mu izina rya Yesu umwami wacu. Amen. Muhabwe umugisha. Amen.